iteka ryose. Kuba ari umwe mu bami bayoboye ubu bwami kuva kera buzwiho kubamo abanyabwenge n'abahanga benshi, ntitubigarukaho kuko si bo babaye umwami wabwo wa mbere. Igitangaje ni uburyo yageze ku bwami abanje kwivugana se umubyara atabizi, ndetse bikarangira narongoye nyina muri bombi ntawe ubizi. Umugore we rero akaba na nyina umubyara, akimara kumenya ukuri byaramushobeye abura aho akwirwa, ananirwa kwihangana niko kwimanika apfatyo. Oedipus umwana wabayeho nabi mu bwana bwe agafatwa nabi cyane bitewe n'ubuhanuzi bwari bwaramuvuzweho, ndetse bikaza kumuviramo ubumuga bw'amaguru. Nyamara ibyo ntibyabujije ubwo buhanuzi gusohora. Muri iki kiganiro burahure cyane, reka tuganire ku mateka y'agashobero y'uyu mugabo yuzuyemo amayobera menshi n'ibintu bitangaje bitabarika. Iyi ni Roni Magazine, njye nitwa Romuald niyo gisubizo. Ntucikwe. Abanditsi bamwe b'iyi nkuru bavuga ko Laius umwami wa Thebesi yaburiwe n'ubuhanuzi ko umuhungu we azamwicisha inkota. Umwamikazi Iocaste mu nyandiko zimwe bita Epicaste yaje gutwita inda ayibyaramo umwana w'umuhungu. Uwo mwana w'umuhungu rero yabayeho mu bitotezo aryozwa ubuhanuzi bwari bwaramuvuzweho, ku buryo byaje kumuviramo ubumuga bw'amaguru aribwo bwatumye bamwita izina ry'irigenurano risobanura nyakubyimba ibirenge cyangwa se nyirimidido. Iri zina uzarisanga muri nyinshi mu nyandiko zamwanditsweho zaryitiriwe. Yakomeje gutotezwa biza kugeraho atabwa ku musozi wa Sitero ngo azapfireyo. Nyamara umwungeri w'intama aza kumugirira impuhwe aramwitoragurira. Oedipus byarangiye ahiswemo aza kuba igikomangoma mu rugo rw'umwami wa Korinti, dore ko bo bari barabuze urubyaro bamurera nk'umwana wabo bwite, nawe akura azi ko ari ababyeyi be. Hari umujyi wubatswe mu myaka ya za 390 mbere ya Yezu Kristu. Uwo mujyi ukitwa Delphi. Uwo mujyi wari wubatswe mu mpinga y'umusozi wa Parnassus, ukaba mu birometero 10 uturutse ku kigobe cy'i Korinti. Niwo mujyi wari urimo ingoro ya mbere ikomeye mu Bugiriki, ari naho hatangarijwe ibyahanuwe kuri Oedipus. Delphi ubu ni hamwe mu hantu hatunganyijwe neza, ndetse UNESCO yahageze hamwe mu hantu ndangamurage hakomeye ku isi mu mwaka w'1987 nyuma ya Yezu Kristu. Oedipus rero amaze kuba umusore yasuye uyu mujyi aza no kugera ku ngoro y'aho yahuriye n'umuhanuzikazi waje kumubwira ko ubuhanuzi buvuga ko yagombaga kuzica se, akamusimbura ku ngoma ndetse agahita anarongora nyina. Oedipus akimara kumenya iby'ubwo buhanuzi yatekereje urukundo akunda ababyeyi be ari wo mwami Polybus n'umugore we. Byaramubabaje cyane, niko gufata umwanzuro wo kuburizamo no guhangana n'ubwo buhanuzi. Yafashe icyemezo cyo kutazigera asubira ko ari ntibibaho ukundi ngo atazabaho yica se akanarungura nyina nk'uko byari byarahanuwe. Yari azi ko bari bo babyeyi be bamubyaye. Oedipus nyuma yo gufata umwanzuro wo kudasubira i Korinti yakomeje gutembera agana mu bwami bwa Thebesi bwari buyobowe na se umubyara. Aha niho yaje kugera aserera n'umubyeyi we birangira amuhitanye atazi ko ari umubyeyi we. Yarakomeje aritemberera aza kugera ku kinyamaswa giteye ubwoba cyari cyarayogoje ubwami bwose. Icyo kinyamaswa cyitwaga Sphinx. Icyo kinyamaswa cyari gifite umubiri nk'uw'intare ariko kikagira umutwe nk'uw'umuntu. Iki kiremwa rero cyateraga abantu ubwoba aho cyabaga kibereye mu nzira, kikababaza ikibazo kigorane mu ijwi rimwe gusa, cyavugaga nk'abantu. Cyabazaga ikibazo abadashoboye kugisubiza bose kikabahitana. Icyo kibazo ngo cyagiraga kiti: ni ikihe kiremwa kifite amaguru ane kikagira amaguru abiri kikanongera kikagira amaguru atatu? Oedipus rero yaje gutanga igisubizo cya nyacyo. Icyo kiremwa ni umuntu ukambakamba agenzane iyo akiri muto, akagenza amaguru abiri amaze kuba mukuru, yamara gusaza agakenera igikoresho yishingikiriza ngo abashe kugenda. Hari n'indi myemerere y'Abanyamisiri ivuga kuri iki kinyamaswa cyitwa Sphinx. Oedipus rero akimara gusubiza iryo hurizo, icyo kinyamaswa cyahise gipfa nticyongera kwica abantu ukundi. Abaturage bose bo mu bwami bwa Thebesi bahise bafata Oedipus nk'umucunguzi wabo, ndetse banamwitura kumugira umwami wasimbure Laius ku nteko. Akimara kuba umwami rero byanabaye ngombwa ko ashyingirwa n'umwamikazi wari wamaze gupfakara ari we nyina umubyara Iocaste. Babyaranye abana bane aribo Eteocles,
Polynices, Antigone na Ismene. Nyuma ukuri kwaje kujya ahagaragara iyo Casta ari yahura. Abandi banditsi bavuga ko nyuma y'uko iyo Casta yiyahuye, Oedipus nawe yihaye igihano cyo kwihindura impumyi ajya kubundira ishyanga aherekejwe na babiri mu bana yabyaranye na nyina aribo Antigone na Ismene, asigase wabo akaba na muramu we Kerewone ku ngoma. Oedipus yaje gupfira mu gace gatuwe n'abitwa ba Koronius cyangwa se Koroni, ni hafi n'umujyi wa Atene, aho isi ku buryo bw'agatangaza yahise imumira maze ahinduka intwari n'umurinzi w'ubwo butaka. Abo ba Koronius cyangwa se ba Koroni bari ubwoko bwabaga bugizwe n'abahinzi baturutse mu Misiri n'ahandi muri Afurika, akaba ari bwo bwavagamo abagaragu n'abaja cyangwa se abacakara. Babaga bafite ubutaka bagombaga guhinga, bakagira n'ububasha bwo kubusigira bazabakomokaho, ariko ubwo butaka bagombaga kubutangira ibyata murima. Nubwo mu buryo bw'amategeko byari bizwi ko ari abantu bigenga libre, ariko bari baziritswe n'imyenda y'ubutaka babaga bafitiye abarandirodi babo, kandi iyo myenda ikaba yarabakurikiranaga ibisekuru byose. Ntabwo bari bemerewe kuva mu mujyi umwe bajya mu wundi, nta liberté de mouvement bari bafite. Umwaka wa 332 mbere ya Yesu Kristu nibwo barandirodi bahawe uburenganzira bwo kuzirikisha iminyururu no gukubita ba Koronius babaga bagerageje gucika cyangwa bagerageje kubipanga, kuko bitari byemewe kwimuka mu gace cyangwa guhindura umurimo ngo bave mu murimo w'ubuhinzi bajye mu yindi mirimo. Iyi nkuru ya Oedipus Rex mu Bagiriki yagiye ifatwa nk'amakabya nkuru, ariko mu myemerere y'Abagiriki baje gukomeza kuyizera nk'uko mu Rwanda benshi bafata ibigwi bya Ruganzu nk'amakabya nkuru, ariko nanone ibyo bikaba byarakomeje kuba urusobe. Iki kiganiro cyitwa Burahure, ugikurikiranira kuri Roni Magazine. Nshimira cyane mwe mwese mwahisemo kubana natwe nk'uko twiyemeje kugumana namwe ubu n'iteka ryose, now and forever. Mukanda kuri subscribe, mwe mukanda like, mutwereka ko mukunda ibiganiro byacu, namwe muduhe ibitekerezo byanyu byiza muri commentaire, turabashimira. Nitwe Niyo Gisubizo Homeware, ndabakunda cyane, naho ibiganiro by'ubutaha. Ciao.